uko abasirikare bimukaga ibindiro byimukaga namuhorabura yagomba kwimuka kiriya gihe byari byima biremereye ibyama biremereye twagombaga kuba dukorera mu ishyamba twagombaga kuba dufite generator izacana ku ntabwo yari gukora idafite amashanyarazi kandi bamwe bafite generator idasohora umwotsi kuko umwotsi aduhiye wagaberekanya ahuri kurwaga imyitozo y'itsemba bwoko mu Bugesera ikibirira no mu karere k'abagugwe ikigari bakayobya uburari ngo namoko yasubiranyemo FPL yabibonyemo ubushotoranyi bukomeye buvanze n'ubugome n'agasuzuguro maze yiyemeza gusonga imbere kanya gato inkotanyi zari kuri base mu marembo y'umurwa mukuru Kigali aho hari mu kwa kabiri 1993 kuba ingabo za FPL zaremeye gusubira mu birindiro byazo bya mbere abenshi ntibabyumva bavuga ko nta handi byabaye mu mateka y'isi nyuma yaho imishyikirano yari yarahagaze yarasubukuwe isubukurwa ariko igeze ku ngingo y'isubyo yo gusangira ubutegetsi ku mpande zombi icyagaragaye nuko buri ruhande rwemeza ko abo bari bahanganye ari bo bashyiragaho amananiza ko buri wese yashakaga kwigwizaho imyanya muri guverinoma no mu nteko ishinga amategeko y'inzibacyuho yaguye umwe mu bari mu mishyikirano ya Arusha ku ruhande rw'inkotanyi aratubwira uko byari byifashe muri 1992 bazanye icyo bumvaga cyitwa kugabana ubutegetsi uko babyumvise bo byari kugabana imyanya y'abaminisitiri muri guverinoma ugasanga rero byaratangiye emerende igira iti nitwe dufite ubutegetsi turagumanwa kimwe cya kabiri cy'iyo myanya andi mashyaka nayo atwara igisigaye barayagabana ndetse bamwe bashyizeho n'amashyaka kugira ngo bajye muri iryo gabana batoragure mu mishyikirano twaberetse ko ubutegetsi atari imyanya y'abaminisitiri gusa icyo cyaje kuzana n'ikibazo gikomeye kuko twabereka ko ubutegetsi bw'igihugu kuyobora igihugu atari kuba minisitiri kuyobora igihugu ntabwo ari ukuvuga ngo pariti yanjye ifite minisiteri ariko ahubwo ni ugufata icyemezo cyo gufatanya n'abandi banyarwanda kugira ngo ibibazo byabo bikemuke mu buryo bwinshi guhera ku bantu basanzwe ku bacuruzi ku bantu b'imiryango yigenga ku bayobozi batoya ari abakonseri abagumesitiri guhera mbese ku munyarwanda wese akumva afite uruhare muri ubwo butegetsi no kuyobora igihugu ibyo basanze ari igitekerezo kitumvikana twe rero mu byo twahaniraga no kugira ngo bumve ko bakwiye gufungura abanyarwanda bose ijambo n'ibikorwa byatuma bagira uruhare mu kuyobora igihugu byatumye rero
nko mu ku rwego rwa Perezida wa Repubulika tugerageza kugira ngo ubushobozi yari afite bwose yikubiyeho bugabanuke abusaranganye n'izindi nzego parlo mikore abaminisitiri bagira icyo bavuze abacamanza bagira ibyo bakora bisanzuye mbese byo kuba ingufu za perezida wenyine icyo cyatwariye umwanya ndetse mu byarakaje Habyarimana n'icyo mucyo kirimo tushaka nuko na guverinoma n'abaminisitiri nubwo yagira ikivuga igomba kugira abayicunga ubwo nuko kugabana ubutegetsi abacamanza bakigenga ariko nabo ntibigire ruharwa bakagira nabo bacunga uko bakora bityo mu nzego zose ibyo ndabona ikindi cyabayateye impungenge nibyo kugira ngo abashinzwe umutekano w'igihugu ari ingabo ari abari aba muri za serivisi zindi za maneko n'ibindi byose baba abantu bakorera igihugu badakorera umuntu bagira amategeko bagenga abanya bagire ndetse nabo kumva ko bo bakorera igihugu bakagengwa n'itegeko shingiro nk'abandi banyarwanda batagombye gukorera umuntu twasanze ministeri bamaze kuzigabana ugasanga nka ministeri z'ubukungu zari zifitwe na PSD izindi ziri hagati z'ubutegetsi zifitwe na MDR hanyuma izindi zarasigaranywe na MRND cyane cyane by'amashuri by'igenamigambi izi ngabo izi mitegekere y'igihugu n'ibindi nk'ibyo ngibyo twebwe urumvaga icyangombwa atari ukugira minisiteri n'iyi ari ukuba duhari muri guverinoma kugira ngo ibitekerezo byacu nabyo byumvikane izo badusigiye rero nizo twafashe uretse ko twavuze ko twagerageje kuvuga yuko MRND itagumana minisiteri zishinzwe ubusugire bw'igihugu yonyine igomba kubifatanya n'abandi bafite ibitekerezo tugasanga nk'ikibazo cyo kurinda umutekano w'igihugu tubifitiye ibitekerezo tubifitemo ubumenyi twagomba kubifatanya nabo tubahitishamo niba bashobora bashaka minisiteri y'ingabo cyangwa iyo y'ubutegetsi bw'igihugu bahitemo imwe iyindi bayeduye kuko bizira zirunganirana mu byerekeye gucunga umutekano w'abaturage ngira ngo iyo niyo yonyine twakomeyeho kubera nyine impamvu z'uko tutari kubiharira MRND yonyine kandi natwe tubifitemo ibitekerezo bihamye twaramaze no kwerekana ko tubifitemo ubumenyi ariko izindi zose twafashe izijyanye n'imibereho y'abaturage twafashe baduhaye minisiteri y'urubyiruko dufata minisiteri y'ubuzima n'izindi nk'izo bo batumva zifite icyo zivuze ariko kuri twebwe ari minisiteri zijyanye n'imibereho y'abaturage no kubana nabo no kubashakira icyatuma bamera neza kuruta uko byari bimeze Yeah.
Yeah.
se mu mpinga ya shoro hungi tora kigali kali na mati bongo murage na ruhanaje kigaru tende santu tatu biza ujire matwi humpa utaramiye mazaweza masurora masonga urarama gashyo kumoyumbo chigaru keneza kandatatu mwiza mugire imirambe nini Urwanduzi amakere mama Ugetanye sano na paradiso Utarama mbona bene gihanga Kigaru teneza kanu katubisa Ugiri imirambi nini nini kawahari Shenjure kwechi gavari Jemukuro lupisha shagina ono Nushakuhara ya wita kagure Jigaru teneza kandu tatubisa Mbujiri mirambi mimi Mita wopamani Imisozi Zireme chikamari Ipasiri enye nanya ukoko Shari nanya mwero vili unjisa Kikaru teneza kandu tatubisa Mbujiri mirabine mirengi kawonwa Ubwo byo muri kahunda Ube nuru renge rwabari boye Masura urota mama Kigaru teneza kandu tatubisa Mbujiri mirambi mimire Nishe jabashingwange ariya rusha baratorema Nushengurukanyishe jabashingwange wese bakarutinya Urabyumve kinigira ndumva bavuze mundu namba kumuriri ndumurinde w'intwari humura rugari Nishe jabashingwange ariya rusha baratorema Nushengurukanyishe jabashingwange wese bakarutinya Nishe
sheja bashinganye Maria arusha baraturimba Tushemburo kanyisheja bashinganye Mwese abatarutinya Yumvira umara gishika Nawe ubarirwa shema Narutendeza chumba zanyo Sheja bashinganyere Maria arusha baraturimba Tushenguruka nyisheja bashinganyere Mwese abatarutinya Urabyumve rugamba Nawe mwambutse inkomere Agasaro mu ntwari gaje Sheja bashinganye Maria arusha baraturimba Tushenguro kanyi sheja bashinganye Mwese abatarutinya Ndabiseruka mu mahina N'amahirwe y'intore Rudacikwa ntabwo abisha z'amahirwe Sheja bashinganye Maria arusha baraturimba Tushenguro kanyi sheja bashinganye Mwese abatarutinya Nimuze banyarwanda Twese dushime intwari Wa muhuza wacu Ni Hasani mwiriya Sheja bashinganye Maria arusha baraturimba Tushenguro kanyi sheja bashinganye Mwese abatarutinya Mwese dushire impumu Twungurane inama Erega igihe nikiba Sheja bashinganye Maria arusha baraturimba Tushenguro kanyi sheja bashinganye Mwese abatarutinya Tushenguro kanyi sheja bashinganye Maria arusha Duhuja marembo Imboneza makuza turu chigatie neza Chane Nabarimu mahanga Duhuja gahunda Madu fatanye kurbi yubachira Nawatavisha Mashaka ya huje ni motanyi chane Mushire humete duzi nduyu manzi Wachu Winya mutatu nzizari ya mchakarane Jihanga wiwachu ya siza turaze Mazuba tujaye ujira mahoro Tukambiju umwe gokuru renganuwa Tugaru yoro kundo ruziru uryarya Nagato Nufatanije twese n'Imana y'Imana Niyo yaduhaye kutaruzimiza Yahaye urugero kuruharanira Intego dutanze n'ukurugira u Rwanda Rutatsi ryo tuze n'amahoro adakuka
neshi tukarugiri kizikire abanyarwanda n'abanyamahanga bakarutanaga bakarwita isizi isegereye tukari turamungoro ya kanyarwanda tukari sasa neza ahingabe yakunze cyane uw'ingabo zirukesha kavugira inganji ku Rwanda rutsinze amacakubiri niyari umushinzi kamugororera muhe tudasubiye kuvuna impuruza mauki datiba rugaruye rutemba shenge muhaza watuzaniye kudatana watuma kurwacu uziri herezo niyaduhanze tuyihakurize Imondo, imondo, imondo.